Ese ubundi kubera iki bavuga yuko urukundo ari impumyi? Ni iki cyatumye abantu bareba bakavuga bati urukundo ni impumyi? Ese ubisobanukiwe, wakwifuza yuko urukundo rwakomeza rukaba impumyi, cyangwa wahitamo yuko urukundo rwahumuka? Mana Data wa twese uri mu ijuru, Imana yera, Imana y'amahoro, Imana yo kwizerwa, Imana yo kwiringirwa, ndagushimye ko unyemereye kongera kugaruka kuri Aline 250, ari njyewe ndi muzima, abankurikiye ari bazima. Mana, nishimwe rikomeye, uhabwa icyubahiro. Nkweretse abagiye gukurikirana iki kiganiro, ndagusabye ngo kibabere inkomezi, buri wese kigire aho kimukura, kigire n'aho kimugeza. Bana natwe kuva dutangiye kugeza dusoje. Urakoze, byose tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Ndongeye ndabasuhuje, inshuti bakunzi ba Aline 250, mwebwe mudasiba kunkurikirana umunsi ku wundi. Imana y'amahoro ibagirire neza, Imana y'amahoro ibaha umugisha. Ndabasuhuje abari iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali. Mwese aho muri, Imana y'amahoro ibagirire neza. Abarundi munkurikirana, ni ukuri namwe njya mbibona yuko munkurikira, Imana y'amahoro ibaha umugisha. Abari muri Afurika, abari mu bihugu bya kure, mwese amahoro y'Imana muhorane. Uyu munsi rero naje ngo tuganire ku mpamvu abantu bakunda kuvuga ngo urukundo ni impumyi. Ese wowe iryo jambo nawe ujya uryumva? Ese uzi impamvu bavuga ko urukundo ari impumyi? Ese kuba urukundo ari impumyi, ujya utekereza ko ari byiza, cyangwa kuba urukundo ari impumyi ubona ari bibi? Ese ubundi kubera iki bavuga yuko urukundo ari impumyi? Ni iki cyatumye abantu bareba bakavuga bati urukundo ni impumyi? Ese ubisobanukiwe, wakwifuza yuko urukundo rwakomeza rukaba impumyi, cyangwa wahitamo yuko urukundo rwahumuka? Ibyo byose rero nibyo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro. Ntujye kure yacu kugira ngo urusheho gusobanukirwa byinshi. Naratekereje, ndibaza nti ese kuki bavuga yuko urukundo ari impumyi? Nza gusanga impamvu bavuga ko urukundo ari impumyi, igihe cyose iyo ukunda umuntu hari ibintu abantu bamubonaho ariko wowe utamubonaho, kandi ibyo bintu bikaba ari ukuri, ariko uko kuri wowe ukaba utakubona, cyangwa se uko kuri nawe ukaba ukubona, ariko bitewe n'urukundo wowe ufite uko kuri ntuguhe agaciro, cyangwa ibyo ngibyo bakubwira ntubitindeho cyane. Urugero, hari igihe ukunda umuntu bakakubwira bati uriya muntu nubwo umukunda anywa urumogi, bakakubwira ati uriya muntu nubwo umukunda agenda imitego, bakakubwira ati uriya muntu nubwo umukunda ntashobotse, bakakubwira ati uriya muntu nubwo umukunda ni umunyamahane, bakakubwira ati uriya muntu nubwo umukunda ntago muzabana ataguca inyuma, ni indaya, bakakubwira ati uriya muntu nubwo umukunda, mbega bakakwereka utuntu tutari twiza kuri uwo muntu twatuma uwo muntu utamukunda. Ariko igitangaje ni uko iyo umukunda, sinzi ukuntu bigenda, iyo umukunda ibyo byose urabyumva, rimwe na rimwe hakaba n'ibyo ubona koko ukavuga uti ibi bintu koko arabifite, ariko kuko umukunda ukumva yuko kuba umukunda byonyine nta mpamvu yatuma uha agaciro ibyo bibi byiwe bari kukubwira, ahubwo wowe ugaha agaciro urukundo umufitiye. Iyi akaba ariyo mpamvu bavuga ngo urukundo ni impumyi. Niyo mpamvu bakubwira ati uriya muntu ni indaya, ntabwo uzamutunga wenyine ngo ubishobore. Yewe nawe rimwe na rimwe ukaba ubizi yuko wenda wamufatanye n'undi muntu biraba, ariko kuko umukunda ntuha agaciro ko kuba washaka umugore ngo umusangire n'abandi, ntuha agaciro ko kuba washaka umugabo ngo umusangire n'abandi, wowe kuko umukunda ukavuga ati ibyo ntacyo bintwaye, nashaka ajya agenda abikore, icy'ingenzi ni uko azajya agaruka. Ugasanga barakubwiye ati uriya muntu nubwo umukunda ni umunywarumogi, ni umusinzi, Iyo yasinze arinyarira, akinera, ntago wamushobora. Yewe, ukazagirirwa n'amahirwe ukabibona yasinze, ukabona yanyweye urumogi rwamwishe, cyangwa ukaba wanamubona yinyariye cyangwa yarutse akirukaho. Ariko kuko umukunda, ibyo bintu bakubwira nibyo, ariko kubera ingano y'urukundo umukunda, ukavuga ati: "Nzabyihanganira, nzabana nabyo kugeza igihe basi wenda Imana izamfasha akaba yahinduka." Bakaba bakubwira bati: "Uriya muntu, nubwo umukunda, nubwo ari umugabo, nta kimuvaho. Ntutekereze ngo uzagera mu rugo ngo uvuge ngo azakugurira igitenge, ngo azahaha, ngo azishyurira minerval abana." Ati: "Wapi, buriya bwiza umubonana, buriya bubogari umubonana, uzabutahira, ibindi ubimurinde." Ariko kuko umukunda, kubera urukundo rwinshi umufitiye, ukavuga ati: "Bana ibyo nta kibazo, ngewe mubona kuriya ari mwiza, kuriya ari bogari, turi kumwe ari umugabo wanjye, ibyo birampagije. Ibindi byo kuvuga ngo ntiyahaha, ngo ntiyagura ibitenge," mbega ukumva ibyo nta kintu bigutwaye. Ibyo ngibyo niyo mpamvu bavuga ngo urukundo ni impumyi. Bakwereka umuntu ibibi byiwe, bakwereka imico itari myiza y'umuntu, ariko kuko wamukunze, ibyo ntubyiteho. Niyo bakubwira ati: "Uriya muntu ni umwicanyi, nawe ubwawe azakwica," kuko umukunda, uravuga ati: "Nimba ari umwicanyi, ibyo ntibimureba, nananyica ntacyo bitwaye, nimfa ari we ubwo unyiyiciye nta ribi." Ukumva ibintu byose nta kibazo. Iyo ukunda umuntu, ibibi bye nta kintu biba bikubwiye. Ibidashoboka ku bandi, wowe uba ubona ubishoboye. Ibyo abandi babona bibabangamiye, batakwihanganira kuri uwo muntu, wowe uba wumva wabyihanganira. Ariko impamvu uba wumva wabyihanganira ni uko uba umukunda. Niyo mpamvu barwita impumyi. Ibyo abandi babona, intera babibonaho cyangwa se ubukana babibonaho, wowe si kubibona. Wowe ubona mu bundi buryo, wowe ubona byakwihanganirwa, uba ubona wabyihanganira ukabishobora, uba ubona wabana nawe n'iyo mico ayifite ukabishobora. Kubera iki? Umukunda. Rero impamvu bavuga ngo urukundo ni impumyi, umuntu atangira kuvuga ati: "Iyo mbimenya, iyo mbimenya," ni ikimenyetso kikugaragariza yuko rwa rukundo wakundaga wa muntu rutagihari. Ubundi urukundo nyarukundo rugomba guhora ari impumyi. Urukundo nyarukundo ntabwo ari ngombwa ngo ruhumuke. Ni byiza ko nimba ukunda umuntu, urwo rukundo rwawe umukunda ruhora ari impumyi. Bimwe wavuze ngo ugomba kwihanganira, uhora ubyihanganira. Bimwe abandi babonye wowe utabonye, ntukajye ubibona, ujye uhora uri wa wundi. Niyo mpamvu iyo urukundo rugize amaso rukareba, ntabwo ruba rukitwa urukundo. Impamvu ruba rutakitwa urukundo n'impamvu iyo rwahumutse nta rukundo wowe nyiri guhumuka ubona uba ugifite, ni uko iyo ruhumutse uhita utangira ukavuga ati: "Iyo mbimenya." Iyo wari uri kumwe n'umuntu ukunda ugatangira ngo: "Iyo mbimenya," ntabwo uba ukimukunda. Ni ikikwereka ko rwa rukundo rwawe rwari ruhumye rwahumutse. Iyo utangiye kuvuga ati: "Ukuntu bambwiye ngo nta kintu azamarira, ukuntu bambwiye ngo abana ntazabishyurira minerval, njye nkanga nkabirengaho, iyo mbimenya," icyo gihe ni ikikwereka ko urukundo rwawe rwahumutse, rwatangiye kukwereka ububi bwa wa muntu, bwatangiye kukwereka ko kuba wa muntu ari umusinzi, kuba binyarira, kuba nk'urumogi, utakibashije kubyihanganira. Icyo ni ikimenyetso kikwereka yuko urukundo rwawe rwatangiye kureba. Noneho mbere barakubwiraga: "Turiya musheri wawe afite imyate," imyate yo ukumva nta kintu igutwaye, ukumva rwose nta kibazo. Ariko urukundo rwawe ruhumutse, utangira kureba ibirenge bye, utangira kureba wa mwate we, utangira kwibaza ukuntu wamukunze, utangira kwibaza ukuntu wabyihanganiye, utangira kumva utakibishoboye. Icyo ni ikikwereka yuko urukundo ukunda umuntu rwahumutse. Iyo urukundo ukunda umuntu rwahumutse, egare kuba utakimukunda, kuko bya bindi bibi byiwe wabashaga kwihanganira, uba utakibyihanganira. Niba ari wa muntu watahaga ijoro ugashima Imana iti: "Icy'ingenzi ni uko yatashye," icyo gihe iyo urukundo rwahumutse. Ukumva saa 9, saa 8 arakomanze, bitangira kukubangamira, utangira kwibaza ati: "Aya masaha uba uvuye he? Uba uvuye mu biki?" Nyamara cya gihe ukimukunda, urukundo rwawe rukiri impumyi, yatahaga izo saa 8 ukumva ntacyo bigutwaye, ahubwo mu mutima ukavuga ati: "Chéri wanjye aratashye, reka mwakirane na yombi." Ukumva nta mutima mubi, nta kibazo ubigizeho. Ariko urukundo rutangiye guhumuka, urukundo umufitiye rutangiye kureba, ruvuye mu buhumyi, nawe utangiye kwitegereza, utangiye kugenekereza, ukavuga ati: "Ese umuntu urangiza akazi saa 11, kuva saa 11 kugeza saa 6 z'ijoro, kugeza saa 8 z'ijoro, aba ari hehe?" Utangiye guhumuka, ukavuga ati: "Ese uyu mugore ujya guhaha, akajya guhaha saa 2, akagaruka saa 6, aba ari hehe?" Iyo urukundo rwatangiye guhumuka, ugatangira kuvuga ati: "Bambwiraga yuko uyu mugore ari inshinzi, nanga kubyemera. Bambwiraga ko uyu mugore adashobotse, ateranya, nanga kubyemera. Yewe na runaka na runaka bo ubwabo bambwiye ko ari we wabateranyije, ndavuga inti nzabyihanganira. Noneho bigeze nsigaye numva ntabyihanganira." Iyo ugeze kuri level wumva yuko bya bindi wihanganaga utabyihanganira, menya ngo rwa rukundo wakundaga umuntu ntirugihari, menya ngo rwa rukundo rwawe ntirukiri impumyi, menya ngo rwa rukundo rwawe rwahumutse, rwatangiye kureba, rwatangiye kugenekereza, rwatangiye gusesengura, rwatangiye kwibaza ati: "Ko umuganda urangira saa 6 cyangwa saa 5, kuva saa 5 kugeza saa 8 yari akiri hehe?" Urwo rukundo ruba rwatangiye gusesengura, rugatangira kuvuga ati: "Ese ko yari ari kumwe na Anje, kandi barambwiye ngo Anje ni indaya, ni ukubera iki bari kumwe uyu mwanya wose? Ni ukubera iki byagenze gutya?" Rero igihe cyose uzatangira kubona ibibi k'uwo mukundana kandi mbere utarabibonaga, menya ngo urukundo rwawe rwahumutse, rwarebye, kandi icyo kibi ikimenyetso kiguhamiriza yuko wa muntu utakimukunda. Iyo umuntu mukunda, urukundo mumufitiye nirwo rukugira impumyi. Bya bindi bibi bye nirwo rukubwira ati: "Ibyo bintu uzabishobora, ibyo bintu uzabyihanganira, ibyo bintu uzabigendamo neza, ntubigireho ikibazo kirekire cyane." None inshuti yanjye, umaze kumenya urukundo impamvu ruba impumyi, ukamara no kumenya urukundo iyo rwahumutse, wumva icyiza ni ikihe? Ese urukundo rujye rureba, cyangwa urukundo turureke rukomeze ruba impumyi? Burya umuntu iyo yifitiye urukundo rw'impumyi, niyo bakubwira ati: "Umugore wawe ari gusambana, ari hariya," kuko uba ufite urukundo ruri hejuru cyane, niyo byaba ari byo, araza akakubwira ati: "Chéri, mbabarira," ukamubabarira, kuko urukundo ni impumyi. Niyo bakubwiye ati: "Umugabo wawe ari kumwe na wa murumuna wawe, ngaba ariya," nawe ubwawe ukababona. Iyo akubwiye ati: "Chéri, mbabarira," inshuro ya mbere, iya kabiri, iya gatatu, uramubabarira. Ntabwo wibuka bimwe yakoze, oya, uramubabarira. Ariko iyo rwatangiye kureba, akakubwira ati: "Mbabarira," uramubwira ati: "Ejo bundi wabikoze n'uyu, ndakubabarira. Ejo bundi ubikora n'uyu, ndakubabarira. Ejo bundi, ejo bundi." Aho bigeze, reka reka, nta mbabazi nkifite. Niyo mpamvu ubona hari igihe abantu ku bana byanga, bikarangira banakoze divorce, bikarangira banatandukanye. Ni ukubera iki? Urukundo rwabo ruba rwahumutse, ntabwo ruba rukiri impumyi. Umuntu aba asigaye ataha saa 2, ukagenekereza kuva saa 12 akazi karangirira kugeza saa 2, ku rugendo rwo kuva ku kazi agera mu rugo rw'iminota 30, ukibaza indi saha n'igice ahantu yari ari. Urukundo ruba rwahumutse. Iyo utangiye kuvuga ati: "Ko nakubonanye na runaka, uriya runaka bamuvugaho ibi n'ibi, muba muvugana iki?" Icyo gihe urukundo ruba rwahumutse. Iyo utangiye kureba umugore wawe ukavuga ati: "Runaka dukora niyo aje kunsura, ukuntu umureba, ukuntu umusekera, biriya bintu ndabikemanga. Ubu musekera iki? Muba muvugana iki? Karingi aba yaje gusura ni wowe?" Icyo gihe urukundo rwanyu umenya ngo rwahumutse, ntirukiri impumyi. Ruri kureba, ruri kugenzura amakosa ya mugenzi wawe, ruri kugenzura amafuti ya mugenzi wawe, ruri kugenzura ibyo yakoze bitari byiza. Urukundo ntabwo ruba rukiri impumyi. Icyo gihe ruba rukanuye no kurenza uko ubitekereza. Ruba rureba ibihari, rukareba n'ibidahari. Icyo gihe urukundo ruba rureba ku buryo. Rureba ibyo wowe ubasha kubona, rukareba n'ibindi biri inyuma, rukagira imagination, rukavuga ati: "Kuva yamusekeye, buriya ubutaha bazanaryamana." Rukakubwira ati: "Kuva basangiye, buriya n'ayakorera niwe ayaha urukundo." Ugasanga noneho rwarebye, rwakanuye. None inshuti yanjye rero, njye nkurikije urukundo rw'impumyi n'urukundo rureba, nahitamo ko urukundo rwakomeza rukaba impumyi. Ese wowe wahitamo ko urukundo rwaba iki? Urukundo ruba impumyi cyangwa urukundo rurebe? Urukundo ruba impumyi cyangwa urukundo rugenzure narwo rusesengure, narwo rurebe bya bindi bakubwiye, rubirebe n'ibyo batakubwiye, rwo rwicukumburire? Comment zanyu ndazikeneye, kubera yuko ibyo bintu nari maze iminsi mbitekerezaho, impamvu urukundo ari impumyi, nkareba n'impamvu divorce ziba. Ni uko bwa buhumyi bw'urukundo buba bwararangiye, nta rukundo ugifite, ahubwo noneho na ka kandi kanzugurunyu wari usigaranye kareba, kitegereza, kasesengura, kavuga gati: "Ubwo bimeze bitya, ibintu amazi yarenze inkombe." Ndagushimiye rero, nshuti mukunzi, wowe wari ukiri kureba Aline 250. Ibiganiro byacu ni akagaruka, tuba tubafitiye ibiganiro byinshi kandi byiza bitandukanye. Rero nimba aka kanya uri kundeba utarakora subscribe, ni byiza ngo ukande subscribe kugira ngo n'ubutaha ibiganiro byacu ujye ubikurikirana. Kandi nukireba ikiganiro cyacu ukumva kiragufashije, ni byiza ko wagisangiza abandi, kuko ibyo bigufashije n'abandi byabafasha. Imana y'amahoro rero ikomeze kubagirira neza. Reka dushime Imana. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimye, ndakunezerewe kuko uri Imana y'imbaraga. Ngushimiye kubw'ukindinze n'Abanyarwanda, ngushimiye kubw'iki kiganiro, abazacyumva kizagire aho kibakura n'aho kibageza, uzakora iby'imbaraga kuko uri Imana. Urakoze mubyeyi, urakoze mutabazi, ushimwe kubyumvishe, bisabye nize mu izina rya Yesu, amen.